Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ati: se umugore biremeye ko asengesha bagenzi be? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ba'd. Ntacyo bitwaye ko umugore asengesha bagenzi be, hanyuma kandi akanasenga nk'uko abagabo basenga. Igihe cyose nta bagabo bamwegereye, biremeye ko yarangurura ijwi, yaba arimo gusoma cyangwa se avuga takbira zimuvana mu cyiciro zimujyana mu kindi, cyangwa sami Allahu liman hamida n'izindi mu mvugo nk'uko imamu w'umugabo abikora. Bityo iyo umugore ari mu gusengesha bagenzi be, ahangaha ntacyo bitwaye ko asengesha bagenzi be. Ni nabyo byiza ko basenga mu mbaga aho kugira ngo basenge umwe umwe. Hanyuma uko bahagarara ku mirongo, nabo bahagarara nk'uko abagabo bahagarara ku mirongo, bityo bagahagarara baringaniye, baringanyije utubumbampore, kandi bahagaze bemye, banaringanyije imirongo yabo nk'uko n'abagabo babikora. Wallahu a'lam.